ariko inzara yari nyinshi ariko nanjye urugendo naruko inzara yino yinzi ebana bavoka rwose umutoragure kandi cya giti ariko ndakujya niyo wanangize hari nitwaje n'umunyu ndagasigaho maze asunu runo muhanda nawe baragira ngo nasaza ariko nta kibazo hari utajyaze makazu kwa Karoli ni umutsamu kabisa biko nigara kaisa pe isivuka mba ni umutsamu wa danje pe ako nanja kunyo nari nakagendanye mugaya yitkariki mba nabo nago ego ndi kujyavuka nta kibazo ese ni ikikani fone yose hera kumbi gusona ngayibona kumana shiri basari kumbaza ikikani ase shirika dafata fone byamugendegeye gute we alo shu I don't want peace. bite suriye ko ngukumbuye nawe se kunkumbura ibyo ndabyumvura nkumbuye ariko nubizi ko nakubwiye weekend se ngo tujye ku Gisenyi Mercy upon ku us. Gisenyi wowe nago naguciye inyuma ndi ku Gisenyi ndi ngenyine kaza njondi kifi mukanywa maze wumve ngoya nago nahita namira nyine ndi kumanza gukura muduha mba wumve yangu zikuma mukanywa n'ifi kabisa muri hoteli bamanza ndi gushyiraho n'ikirungo bambwiye ngo ngenda shyiraho n'ikirungo nibwo bijyoha ubu nshyizeho ikirungo umva ngiye kongera nyihe nyina nayikubise kabisa sawa bu ndetse tuzasubira sawa nariva subusheri yagiye ku Gisenyi koko byizere cyangwa ari kunshinya sister meze bite ko papa mazo yarayubatse nawe uzamwigane zamwigane usha ndi gutembera amazu uye niba zabona abapangayi ntabwo yababura muri iyi minsi abayabantu ako iri zuba uri kuribona umva njyewe naje kuryota nagakunze uziko izuba ryo mu kwa 12 riri gukubita nk'iryo mu kwa 8 se tuzagera mu kwa 8 none tutamaze kuba nk'imisere banyara tumaze kugira ubwonko bw'imisere banyara nari bifite nyuma dufasha kugira ngo ntibyakomeye muri iyi minsi none se sister arumvise papa ariko yongera ngo amavuta yashize ntabonye anyihesha urufaranga nk'aho ari igihe usanzwe uyagura kaceta yaguhaye kandi nizo kugura amavuta byakunanira ngewe washobora kuba yambwiye ngo njye kugura amavuta akaba yambwiye ngo amavuta bateka ubwo ushobora kugenda ugasanga ngiye muri butike ugasanga nkuzaniye nayo bisiga da ngeze hari imikino ngiye wigira igihone nyine ese ubu ngubu urazana ayo batagukura imani kubaseri nshobora no kuba impamvu nafata amavuta aya ngaya bisiga nyine ubwo nshobora kuza nkamubwira ati ntagavuye wambwiye amavuta ntabwo yigeze unansobanura ariko aba yanisomeye simbyegeye shamani ujye ukora ibintu uri seriye ubwo rero turajyana kuyagura unyereka ayo mavuta yari gusa ninsanga batagavura ntabwo n'abanyine imana ngiye ko numvaga nashaka kugenda nahitaga kwicarira hano hanyuma se uyu munsi ntabwo turajya hano hari bifite indi ngo ku Gisenyi cyawe ntabwo uzi ko ndi kuravoka mu muhanda ariko ndazijya usubiye iyi ngiyi ndayirira mu rugo ndayirisha ibijumba kamere kuri kano kagatoya seko watujyana mu rugo yari hari
ntabwo numvise ndi kukubaza saha rai ngo she ako se sha ntabwo uri umucuraguzi wewe ibisatsi n'ibya rukundo agira ngo ni cya gisubizo cya samusure nawe ndi serious ukuntu ngukunda buriya none se kuki wambwiye ngo uri ku Gisenyi hano ni ku Gisenyi nyine umva ukuntu bigenze njyewe nari mvuye ku Gisenyi nciye kwa Nuza haruguru nyine kuri cya giti cya Nuza mbona akavoka ndavuga ntabwo nagenda nkasize niyo mpamvu rero ngatoraguye nyine ngo ku Gisenyi ariko kimwe ubwo umusenyi wawo no ku mazi urawututuwe Gisenyi wewe urahazi cya sundi wewe nuwahe Wow, ese ko ndi kumva afite utugambo twinshi wagira ngo yamize ifarashi ari mukuriri kunese ubana ni ku Gisenyi avoka imyunyu uracuruza se byashoboka ko ari gucuruza igarama ribiri ry'umunyu ni nanga awe aho bera igitutu yimbezi umuhirimbira umeze gutya wa cyane kwenda kingari ku Gisenyi ariko yakubeshye ngari kugeze ibisatsi n'ibya kakazi mbonye aho kizima afite nakavuga kandi sinagaheruka kugira ngo senda nagasiga kare uraje uvuga ngo tware voka z'abandi iyi mbwa sibeka imanuka iyi uzi ko nayisiga sahubu data sheri imbabarira no kuri kw'Imana ngagira uti ngegera ese undi zivoka ziranahiye nzi kare ziri gucura nkuheveni sha uko nayikoresha n'ibishishwa nyinshi dukomeza aho tugiye aho twatugiye imbesire nk'iyi ngiyi yirirwa ku muhanda none se bro mwese kandi kumujyanye sheri wanjye ukamujyaniye na voka zanjye wungukisha